yamusimbuye amaze gupfa. Bivuga ko ubwo hashize imyaka 54 uyu muryango wa Nyasimbe yaje muyobora Togo mu myaka 61 ishize iki gihugu kigenga. N'urugero rumwe runihariye cyane ariko rwaho kugera ku butegetsi n'ubuhangange ubuhongo bwo muri politiki bikeshwa umuryango nakakomokamo mu bijyana n'ubutegetsi n'inzira zo kubugeraho uvanyeho iby'amatora kenshi atavugwaho rumwe kubiyavamo. Uru ni rumwe mu ngero z'ikindi gikunda kugarukwaho cyane kinahuzwa n'ibihugu byo muri Afrika iyo bigeze ku ngingo nk'imiyoborere ndetse no kugera ku butegetsi ubwabwo n'uburyo buhererekanywa. Ariko kenshi ahangaha harebwa ku ngingo y'iyo bigeze ko buhererekanywa hagati y'umuhungu na se umwe nyuma y'undi akamusimbura, kimwe n'abafitanye amasano mu miryango ngo usanga ari bo buzuye kenshi mu buyobozi bw'ibigo n'inzego za leta kimwe n'indi myanya myinshi mu butegetsi bw'ibihugu. Aho ikibazo dushingiraho ikiganiro si ukwibaza niba ari byo cyangwa atari byo, ingaruka byaba bigira niba ziriho cyangwa ntizibeho, niba bikwiye cyangwa se bidakwiye. Ahubwo muri iki kiganiro turarebera hamwe uko ahandi bigenda, niba byose ari umwihariko kuri uyu mugabane wa Afrika nk'uko bigarukwaho kenshi ahandi ntibibe, ubundi bigerwaho bite, isura yabyo ku mugabane yo ni iyihe kugeza ubu ngubu duhereye mu bihe byashize mu mateka. Mu bushakashatsi tugarukaho kuri iyi ngingo umuryango nakakomokamo muri rusange ni iturufu ikomeye mu rugendo rw'ubutegetsi n'ubuhangange muri politiki z'ibihugu, kwijanisha riri hejuru cyane mu bice byose by'isi kandi mu bihe byose. Nyamara nanone bikaba ku kigero n'ijanisha biri hasi cyane ku mugabane wa Afrika kurusha ahandi hose. Iki kiganiro ni inzira y'ibihe ugikurikira kuri Radio Rwanda buri ku isabato saa 6 no kuwa kabiri saa 2 mw'ijoro. Ndi Alphonse Muhire Munana. Tugarutse kuri iyi ngingo mu gihe muri Afrika mu bice bitandukanye hari abahungu b'abakuru b'ibihugu bagarukwaho cyane n'abatari bake, bigaragazwa ko ngo baba bategurwa cyangwa bitegura gusimbura base ku butegetsi vuba hangaha. Abagarukwaho cyane ku ngingo nk'iyi ngiyi bakaba nka Denis Christel mwene Denis Sassou Nguesso muri Congo Brazzaville, Theodore Ngwima Obiang Mange na Mbega Obiang Lima ba Theodore Obiang muri Guinea Equatoriale, Frank Biya wa Paul Biya muri Cameroon n'abandi. Kenshi kuko ari muri Afrika bisubirwamo cyane bikanengwa, ariko se ntibisanzwe koko muri rusange? Reka tubigarukeho neza mu kanya mu ishusho binafite ku isi muri rusange, noneho muri Afrika tubone kubigereranya n'ahandi. Kuba bakomoka mu muryango umwe baba ibihangange muri politiki z'ibihugu bagasimburana yewe no ku butegetsi atari ubuyobozi bukuru wenda bw'inzego nkuru zindi za leta gusa, ni ibintu bibaho kuva kera mu mateka y'ibihugu mu bice byose by'isi. Ni political dynasties cyangwa dynasty politique. Ntibisaba byanze bikunze ko wenda ari umuhungu cyangwa umuvandimwe wa president uhita umusimbura ku butegetsi ako kanya. Hari n'ubwo habanza gucamo abandi bakajya muri uwo mwanya, ariko igihe runaka uwo nawe akabujyaho biba bititwa ko ari political dynasty n'ubundi uwo ko ari ubuhangange agezeho mu by'ubutegetsi abikisha umuryango akomokamo. George Walker Bush do solemnly swear that I will faithfully ni ibintu nk'ibyo byabaye kenshi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu ngero za vuba mu bihumbi 2001. Nta kabuza George W. Bush yageze ku butegetsi hatabuzemo uruhare rw'ubuhangange n'ubwamamare by'umuryango we na se George H.W. Bush wabaye president w'icyo gihugu kugera mu 1993. Ni ingero nyinshi cyane wagarukaho kuri iyi ngingo byihariye n'ahangaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Na president wa gatandatu w'iki gihugu John Quincy Adams yari umuhungu wabaye president wa kabiri wacyo John Adams. Uretse n'abo bahungu kenshi nk'uko bigarukwaho ngo president naka arimo aratoza umuhungu we ngo azamusimbure ku butegetsi, hari n'abakobwa yewe bagiye basimbura base ku butegetsi. Hari ingero nyinshi nko muri Korea y'Epfo aho Madame Park Geun-hye wategetse icyo gihugu kuva mu 2013 kugera mu 2017 wari umukobwa wa General Park Chung-hye wategetse iyi Korea y'Epfo kuva mu 1963 kugeza yishwe mu 1979. Kuva mu 1986 kugera mu 1992 ibirwa bya Philippines ni igihugu cyategekwaga na Madame Maria Corazon Aquino Cojuangco, akaba umukobwa w'umunyapolitiki Jose Chichionco Cojuangco wahindutse umukurambere w'umuryango mugari wavuyemo abanyapolitiki benshi bayoboye ibitari bike muri iki gihugu kandi no mu bihe bitandukanye. Umukobwa we yari amaze kuba president, ariko nyamara nawe yabyaye umuhungu we Benigno Aquino wa gatatu yabaye president wa Philippines kuva mu 2010 kugera mu 2016. चाहे पाकिस्तान से या बांग्लादेश या नेपाल या श्रीलंका
ये हैं हमारे निकट naho madamu Indira Priyadarshini Gandhi niwe wa gatatu wayoboye Ubuhinde ari minisitiri w'intebe kuva mu 1966 kugera mu 1977 nanone kuva mu 1980 kugeza yishwe mu 1984. ni umukobwa wa Jawaharlal Nehru wategetse Ubuhinde bwigenga bwa mbere akaba minisitiri w'intebe mu 1947. naho mu bundi buryo President Asif Ali Zardari muri Pakistan wahoze ari umugore we Madame Benazir Bhutto niwe wari minisitiri w'intebe kuva mu 1988 kugeza mu 1990 no kuva mu 1993 kugeza mu 1996. niwe mugore wa mbere kandi ubwo ngubwo wari uyoboye guverinoma mu gihugu cy'ubwiganze bwo hejuru ku baturage b'abayisilamu mu isi. yanakomeje kuyobora ishyaka Pakistan People's Party PPP kugeza yishwe mu 2007. umugabo we rero Asif Zardari ubu niwe perezida wa Pakistan. ntibibura n'ubundi kugaragazwa ko nawe ubwamamare n'ubuhangange mu bya politiki n'ubutegetsi mu maza ye ya mbere atabuze kubitisha umugore we Bhutto. muri rusange rero bikagaragazwa ko binakwiye kwibagirana ahubwo igitekerezo cy'uko mu mirimo ya leta cyangwa ubuyobozi bw'inzego za leta no gusimburana ku butegetsi bihuzwa n'abo mu miryango imwe ibyari by'Abanyafurika. ahubwo aho muri Afurika ari naho biba gake ku kigero kiri hasi cyane hagereranijwe no mu bindi bice by'isi. muri Afurika cyakora biturutse ku kuba ari politiki ahanini ihindurwa n'umukino cyangwa igikorwa muri rusange cy'abagabo kwijanisha nanone riri hejuru cyane hagereranijwe na bagenzi babo b'abagore, zikaba inshingano n'imirimo abagore babarizwamo ari bake cyane n'ubwo ubu birushaho kugenda bivugururwa. biragorana ko hagira abagore tugarukaho kuri iyi ngingo yo gusimburana ku butegetsi cyangwa no mu buyobozi bukuru mu nzego nyinshi za leta z'ibihugu. n'abahungu gusimburana na base ku butegetsi uko byagiye bigenda bigarukwaho nabyo hari umurage byasize mu buryo bwihariye mu mitegekere y'ibihugu byo ku mugabane, ugasanga hatari hake n'ibintu bikorwa kimwe. ku rundi ruhande ku ngingo nk'iyi ngiyi ibintu biragenda bigatandukanirizwa hanini mu kuba hatabura abagaragaza ko mu bihugu byo ku yindi migabane ngo nk'inzego zimwe na zimwe twagarutseho mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Philippines cyangwa muri Korea y'Epfo, ngo aho n'ubundi aba bagera ku butegetsi biciye mu matora anyuze mu mucyo mu buryo bwagenzuwe neza. niyo abo mu muryango umwe basimburana ku butegetsi ngo bikaba ari ibyo ngibyo nta nicyo bitwaye kuko ari ibyo abaturage baba bahisemo, kandi kenshi abo ngo ntibanakurikirane umwe ahita asimbura undi ako kanya ku butegetsi. ibyo nabyo ntabwo ari byo iyo bigeze ku itandukaniro rishyirwaho hagereranywa Afurika n'ahandi uburyo bigenda, kuko nk'ubwo turebye ngo ni bande bahungu ubu ngubu ndetse no mu bihe bya vuba baheruka gusimbura base ku butegetsi ku mugabane wa Afurika, yewe hari n'aho abavandimwe naho banasimburanya ahubwo ku butegetsi atari umuhungu gusa usimbura se. urasanga ibivugwa kuri iyi ngingo atari byo. ni ibintu ubu ngubu mu bihe bya vuba byabaye mu bihugu nko muri Kenya. Perezida Uhuru Kenyatta uri ku butegetsi kuva mu 2013 ni mwene Jomo Kenyatta wabaye perezida wa mbere w'iki gihugu kuva mu 1964 kugera mu 1978, ufatwa nk'uwakigejeje ku bwigenge ntabure kwitwa umubyeyi wacyo cyangwa wagize uruhare mu gushinga repubulika yacyo no kuyobora abandi mu rugamba rwakigejeje mu bwigenge bwacyo. ubutegetsi n'ubuhangange umuhungu afite uyu munsi ntibwatandukanywa na gato n'umurage akura ku muryango we byihariye kuri se, kandi ubwo nawe n'ubutegetsi yagezeho mu 2013 haciye imyaka 35 usaba uvuyeho anapfuye. ntabwo basimburanya ako kanya. consacrer toutes mes forces au bien du peuple gabonais. muri Gabon Ali Bongo Ndimba ari ku butegetsi kuva mu 2009 ubwo yasimburaga se Omar Bongo wari umaze gupfa, wakaba yaraburiho mu myaka 42 kuva mu 1967. bombi umuhungu na se ni imyaka iteranirijwe hamwe yaba 54 bategeka Gabon muri hafi 61 ishize icyari igihugu cyigenga. Togo twagarutseho dutangira aho Faure Esoziem na Nyasimbe Adema ari ku butegetsi kuva mu myaka 16 uhereye mu 2005 ubwo yasimburaga se Etienne Nyasimbe Adema wari umaze imyaka 38 ategeka iki gihugu. umuhungu we nawe yamusimbuye amaze gupfa. bivuga ko ubwo hashize imyaka 50 n'uyu muryango w'Abanyasimbeye Adema uyoboye Togo mu myaka 61 ishize iki gihugu cyigenga. mu birwa bya Maurice minisitiri w'intebe ubu ngubu Bwana Navichandra Ramgoolam ari ku butegetsi kuva mu 2005 kugera mu 2014. ni mwene se Osagor Ramgoolam Kushwaha wayoboye iki gihugu bwa mbere. minisitiri w'intebe bwa mbere kikibona ubwigenge mu 1968 kugera mu 1985.
Muri Chad kuva mu kwa kane kw'ibihumbi 2021 ni General Mahamat Idriss Déby n'uyoboye igihugu aheruka gusimbura se General Idriss Déby no wari umaze kugwa ku rugamba akaba yari ku butegetsi kuva mu 1990 kugeza ubwo. Muri Botswana Lieutenant General Dr Seretse Khama Nkama nyuma yo kuba umugaba mukuru w'ingabo akinjira muri politike niwe wabaye president kuva mu 2008 kugera mu 2018. No umuhungu wa president wa mbere wa Botswana Seretse Goitsebeng Mapiri Khama wari ku butegetsi kuva mu 1966 kugera mu 1980. Umuhungu urumva ko yagize ku butegetsi undi hashize imyaka ikabakaba 30. Ahandi nko muri Maroc na Eswatini byo byaba bishyizwe ku ruhande nubwo na hari uko nguko bimeze umuhungu asimbura se ku butegetsi kugeza magingo ya ariko ni nako bigomba kugenda nyine kuko hanga hari ubwami atari za demokrasi na republika. Muri zingero zose tugarutseho rero kimwe mu bigaragara nko ku bahungu bagiye ku butegetsi mu gihe base nabo baraba president cyangwa aba ministeri b'intebe mu bihugu bitege kuko akaba ari bo bafite ubutegetsi ariko abo babyeyi babo bakaba ari bo babaye abategetsi ba mbere b'ibyo bihugu nko muri Kenya ibirwa bya Maurice kimwe no muri Botswana. Aha muri Afrika abahungu babo bagiye babugeraho nyuma cyane ntabwo babasimbuye ako kanya ngo bakurikirane ku butegetsi ku buryo aho ngaho mu kubisesengura abandi batabura no kugaragaza ahubwo ko abaturage babatoye bamaze igihe kinini bararangije gusesengura neza ibyaranze ubutegetsi bwa base ku buryo baba barabategetse nabi byari kugorana cyane ko abo nabo batorwa ngo bagere ibirenge mu by'ababyeyi babo ntibari kubibemerera ahubwo bikagaragazwa ko ari rubanda basa n'ababituye ubutwari bwaranze base bakakira noneho abahungu babo nk'abakuru b'ibyo bihugu bashya basimbura base kandi ubwo nyine haciyemo igihe habanza gushira imyaka myinshi hagati yabo. Icyo rero cyo kuba basimburana ako kanya cyangwa hagacamo igihe ntabwo byabaye umwihariko ku yindi migabane ni nako byagiye bigenda hatari hake mu bihugu bya Afrika umuhungu asimbura se ku butegetsi nubwo ari wo mugabane hanini utungwa gatoki ko habamo ko guhererekanya ubutegetsi hagati y'abahungu na base cyangwa se abo mu muryango umwe n'amasano ya hafi ndetse ahubwo ugendeye kuri izo ngero eshatu hari ikindi kihariye cyagaragaye cyuko muri ibyo bihugu Kenya ibirwa bya Maurice na Botswana hose hari habanje ibihe by'amatora yakurikiye imvururu no gushyambirana gukomeye kandi hose muri ibyo bihugu ko ari bitatu buri muhungu wari president yageze ku butegetsi nawe noneho mu matora anyuze mu mucyo atarimo imvururu na busa ni itegeko nshinga ribungabunzwe bikwiye kubera iki kuko ngo aho ngaho n'ubundi abaturage nyuma yo kugoka gukomeye mwihangana nk'iryo ry'amatora n'amashyaka hangana bya hato na hato bivamo n'urupfu kuba atari bake ngo bahise bamera nk'abakumbura ibihe byituze cyangwa ishyaka ryaranze base mu gushimangira ubumwe bwabo mu bihe byahise bibishingiro ryo kubatora ikaba imwe mu mpamvu nayo ikomeye kubatora. Muri Malawi naho hafi aho ngaho nuko n'ubundi byagenze kugira ngo Arthur Peter Mutharika kagere ku butegetsi mu 2014 kugeza buvuyeho vuba mu 2020. Ni umuvandimwe wa Bingwa Mutharika wabaye president w'iki gihugu kuva mu 2004 kugeza ubwo yapfaga mu 2012. Siwe wamusimbuye inzibacyuho y'imyaka 2 yayobowe na Madame Joyce Banda maze bisaba amatora arayatsinda. Muri Togo muri Gabon ndetse n'ahandi basimburanye by'ako kanya ku butegetsi koko kimwe no muri Congo Kinshasa naho Joseph Kabila yageze ku butegetsi mu 2001 asimbuye ako kanya Laurent Désiré Kabila wari umaze kwicwa ni ubutegetsi nawe yavuyeho mu 2019. Ibijyana no gusimburana ku butegetsi ku ngingo nk'iyi nta nzira imwe ishobora gukurikizwa ku buryo yahuzwa n'umugabane wose. Nk'ubwo muri Afrika yose ya nyuma y'ibihe by'ubwegenge inshuro zibarirwa muri 40 aho ababaga ari abakuru b'ibihugu bagiye bapfa bakiri ku butegetsi nyamara inshuro zitarenga 5 zonyine niho bahise basimburwa n'abahungu babo ndetse kwitaba Imana ku bakuru b'ibihugu mu gihe baba bakiri ku butegetsi nabyo mu bihugu byinshi ni ibintu byagiye biteganywa mbere bishyirwa mu itegeko nshinga hakiri kare cyane mu bihugu nka Nigeria, Ghana, Zambia, Ethiopia ndetse n'ahandi ku buryo nubwo biba bimwe mu bihe biruhanije cyane mu bijyana na politiki n'ubutegetsi nyirizina ariko kenshi bitagiye biba n'ipfundo cyangwa impamvu yihangana iryo ari ryo ryose hamaranirwa uwo mwanya w'ubutegetsi. Muri rusange ntabwo ari umwihariko na busa ku mugabane wa Afrika kuba habaho igihugu kigaragaramo abo mu miryango imwe yabarijwemo abanyapolitiki benshi bashobora no kuvamo abayobora icyo gihugu cyangwa se n'abayobozi bandi bakuru mu nzego bwite za leta bakaba benshi uko nguko kandi mu bihe bitandukanye. Ikigarukwaho wenda kitanavugwaho rumwe kenshi wenda n'inzira gusa ibyo byacamo naho ubundi amatora aciye mu mucyo uburyo bunoze bwo gushyira abayobozi mu myanya hanashingirwa ku bushobozi n'ubunararibonye bya buri wese kongeraho n'itegeko nshinga ryubahwa.
ibyo bihita bihinduka ibisanzwe no kuba hari aho umuhungu yasimbura se ku butegetsi haba muri Afurika kimwe n'ahandi hose mu isi. Ahubwo aho ngaho uwo bigaragazwa nk'uwagize amahirwe yo kugira abandi mu muryango bamenyekanye ku bikorwa by'indashyikirwa n'imiyoborere myiza, bikamubera igishoro gikomeye kindi n'iturufu mu bya politiki byanamufasha kwihutisha urugendo rwamugeza mu bushorishori. Nuko binaheruka kugenda ubwo muri Kenya, ibirwa bya Maurice no muri Botswana mu myaka yashize mu ngero twagarutseho. Ubushakashatsi buheruka gushyirwa ahagaragara na Historical Social Research mu mpera z'ibihumbi 2018 bwerekana ko nibura umwe mu bayobozi bakuru mu butegetsi bw'ibihugu mu isi n'ubundi abaturuka mu muryango we wabarijwemo abandi banyapolitiki nabo bagize mu nzego nkuru z'ubuyobozi bwabyo, n'ubundi abaturuka mu muryango we wabanje kubarizwamo abandi banyapolitiki, cyangwa se nanone aba barahabarijwe mbere ye ari abo mu muryango yashatsemo. Mu ba political executives ubwo n'abapresident b'ibihugu n'abayobozi bakuru baza guverinoma, ba ministri b'intebe 1029 mu bice byose by'isi bakoreweho ubushakashatsi muri Afrika, Aziya, Uburayi, Amerika ya ruguru n'iyepfo bari muri iyo myanya kuva mu mwaka w'ibihumbi 2000 kugera mu 2017. 119 muri bo ni ukuvuga ubwo 12% bose n'ubundi bakomokaga mu miryango y'abanyapolitiki nabo babarijwe mbere yabo mu myanya y'ubuyobozi bukuru bw'ibihugu bategekaga. Gukesha ubuhangange mu bya politiki n'ubutegetsi umuryango runaka akomokamo byagaragajwe ko ari ibintu byabayeho mu bihe byose mu bice bitandukanye by'isi, haba mu butegetsi bushingira ku bwami cyangwa na za demokrasi, kimwe no mu bihugu bikize cyangwa se bikennye. Byabaye hose mu butegetsi bwa cyami cyangwa monarchy, bibi bisanzwe ko umuhungu asimbura se ku butegetsi, nuko byahoze kuva nko mu myaka 3100 mbere ya Yezu. Henshi nuko byakorwaga mw'isi, ariko mu butegetsi bujyana na demokrasi aho abaturage batora abayobozi babo, aho naho bigaragara neza ko kubarizwa mu muryango usanzwe ukomeye mu bya politiki n'ubutegetsi bifasha cyane abandi bawukomokamo muri urwo rugendo nabo bagira ikirenge mu cyabo, bikabaha uburyo bwihuse bwo kumvaga n'abaturage bahita bamenya abari bo, bikabageza nanone byoroshye mu bikorwa byo gushaka abafatanya bikorwa n'ababashyigikira, kongeraho ubunararibonye baba basanzwe bafite bakura kubo mu miryango yabo baba barabanye nabo mu rugendo rwabo rwose mu myanya y'ubutegetsi, abo nabo baba batangiye guhatanira n'abandi. Benshi mu baba bafite ababyeyi rero baba barahoze ku butegetsi n'imiryango bwite mu nzego nkuru za leta, abo ngo haba hari ubunararibonye babikuyemo, abo ngo haba hari ubunararibonye bukomeye babakuyeho. Ntabwo wakwirirwa ujya kubirebera kure unabishakishiriza muri Afurika gusa. Mu bavuba nuko abantu nka Bush muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa Minisitiri w'Intebe Trudeau muri Canada byemezwa ko biba byaragenze ngo bagere mu myanya bagezemo yo kuyobora ibihugu byabo. Muri rusange kandi ni muri Amerika ya ruguru habarizwa abagera ku butegetsi benshi bava mu miryango n'ubundi yabarijwemo n'ubundi abandi bategetsi n'abanyapolitiki ku rwego rwo hejuru mu bihugu kurusha ahandi hose mu isi. Nuko byari bimeze vuba mu 2018 mu gihe ubu bushakashatsi tugarukaho bwashyirwaga ahagaragara. Babiri mu ba president n'abaminisitiri b'intebe 8 b'ibihugu nuko byari bimeze, ariko nanone kuko iki gice kigizwe n'ibihugu bibiri byonyine, Canada na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyashyizwe ku ruhande. Igice cya Amerika ya ruguru kivanywemo, ni hehe handi mwese hasigara ari ibihugu by'ubutegetsi kenshi bugibwaho nabo mu muryango umwe akaba ari bo babitegeka. Aho nta handi ni mu Burayi, aho 13% by'abapresident baho n'abaminisitiri b'intebe hagati y'umwaka w'ibihumbi 2000 n'ibihumbi 2017 bose barabakomoka n'ubundi mu miryango imwe n'abandi bahoze babitegeka cyangwa se abayobozi n'ubundi bakuru mu nzego nkuru za leta. 13% ni naryo janisha n'ubundi bikorwaho muri Amerika y'Epfo. Cyakora mu Burayi muri ubwo bushakashatsi 6 mu bategetsi 54 b'ibihugu mu bihe bitandukanye muri icyo gihe cy'imyaka 17 nibo bari bafitanye isano ya hafi n'abahoze babiyobora nabo, naho 11 muri 88 bayoboye ibihugu byabo muri icyo gihe muri Amerika y'Epfo. Abo n'ubundi nabo barabo mu miryango y'abahoze babiyobora mbere yabo. Urafata urugero nko kuri George Louis Butler wategetse Uruguay kuva mu 2000 kugeza mu 2005. Uyu 3 bo mu muryango we nabo babanje kuyobora iki gihugu mbere ye. Afrika nicyo gice cy'isi aho abakomoka mu muryango umwe basimburana ku butegetsi kwijanisha rito cyane ugereranije n'ahandi. Abarimo abapresident n'abaminisitiri b'intebe muri bo 18 nibo bari bafitanye isano ya bugufi n'abandi bigeze kuba abapresident n'abaminisitiri b'intebe. Abo 18 barimo muri Congo Kinshasa Joseph Kabila na Uhuru Kenyatta wa Kenya, naho abapresident n'abaminisitiri b'intebe bagera muri 204 muri Aziya. 23 muri bo bari bafitanye isano ya bugufi n'imiryango yabarijwemo abayobozi bakuru b'ibihugu n'abandi banyapolitiki bakuru mbere yabo. Nyamara muri aba bose nanone 75% ni mu bihugu n'ubundi bitari bitegekwa mu buryo bwa demokrasi na repubulika nka Bhutan, Kazakhstan na Sri Lanka.
kenshi iyo bigarukwaho rero ko abo mu muryango umwe basimburana ku butegetsi usanga hagarukwa ku bahungu na base cyangwa nanone abavandimwe babiri b'abagabo cyangwa nanone kenshi n'ubundi abagabo bafitanye andi masano mu miryango. Imiryango bakomokamo ikaba yarabarijwemo abandi bategetsi mu myanya itandukanye y'ubuyobozi mu nzego nkuru za leta. Aha hakomeza kwibazwa uruhare nk'urwo umuryango n'akakomokamo wagira noneho no ku banyapolitiki b'abagore. Mu bushakashatsi nk'ubu ngubu tugarukaho bwo mu 2018 ubu bwakozwe harebwa abategetsi 1029, muri bo harimo abagore 66 gusa. Ku rutonde hakagaragara nka Chancellor w'Ubudage urambye cyane muri uyu mwanya Madame Angela Merkel, nyakwigendera Madame Benazir Bhutto wari minisitiri w'intebe wa Pakistan, Ellen Johnson Sirleaf wategekaga Liberia, Dilma Rousseff wayoboraga Brazil ndetse n'abandi. Icyagaragaye icyo gihe rero kikaba ko n'ubundi abagore benshi bagiye bagera mu myanya yo kuyobora ibihugu no kubarizwa mu myanya yo hejuru cyane mu butegetsi, nabo benshi hose mu isi n'ubundi kenshi ari abagiye babikesha imiryango yabo ku kigero cyo hejuru kurusha abagabo. Aha hejuru ya 19 muri aba bagore bose 66 babaye abayobozi bakuru b'ibihugu na za guverinoma kuva mu mwaka w'2000 kugera muri 2017. Hose mu isi bageze muri iyi myanya baturuka mu miryango yabarijwemo abandi banyapolitiki mu nzego nkuru z'ubutegetsi bw'ibyo bihugu. Ni ukuvuga 29% by'abagore mu myanya ya politiki n'ubuyobozi bukuru mu butegetsi bw'ibihugu. Abo ko bahagera babikesha imiryango bakomokamo, ni mu gihe aho ngaho hari abagabo 10% ku mpuzandengo babigeraho muri izo nzira. Bigaragazwa ko ku bagore benshi babarijwe mu bya politiki mu bice bitandukanye by'isi bakagera mu nzego nkuru z'ubuyobozi bwabyo ndetse no kubiyobora, ahubwo kuba bahuzwa n'isano bafitanye n'umwe mu bagabo nabo bageze kuri urwo rwego, ibyo byaragiye bibabera impamvu, inzira cyangwa iturufu ikomeye yo kubigeraho. N'urugero gusumba ahandi hose mwese rureberwa cyane mu bihugu byo muri Amerika y'Epfo, nubwo hari ingero nyahubwo ibyo byabaye ikinyuranyo, bikaba none abagabo babigeraho ahubwo babikesha abagore bo mu miryango yabo. Muri Amerika y'Epfo hari isomo ryihariye kuri iyi ngingo. Madame Violeta Barrios de Chamorro yategetse Nicaragua mu 1990 atsinze Daniel Ortega mu matora. Muri Panama naho Madame Mireya Moscoso ategeka iki gihugu kuva mu 1999 kugeza mu 2004, naho kuva mu 2006 kugeza mu 2010, nanone kuva mu 2014 kugeza mu 2018. Bugira kabiri Madame Michelle Bachelet ategeka Chile. Uno mukobwa wa General Alberto Miguel Bachelet Martinez mu gisirikare kirwanira mu kirere wakorewe yicaruboza amezi menshi akarinda apfira muri gereza zira kurwanya ubutegetsi bwa Augusto Pinochet. Ubwambamare bwase n'ibikorwa bye byaramumenyekanishije kandi benshi mu barwanije Pinochet nabo bajya ku ruhande rwe kugeza Madame Bachelet abaye president wa Chile. Ubugira kabiri ni mu gihe mu 2007 n'ubundi aho ngaho muri Amerika y'Epfo Madame Cristina Fernandez de Kirchner muri Argentine nawe yagiraga ku butegetsi abusimbuyeho umugabo we Néstor Kirchner, naho byagera mu 2010 Madame Dilma Rousseff nawe akabugeraho mu 2010 muri Brazil, umwaka umwe n'undi mugore nawe wari umabugeraho muri Costa Rica Madame Laura Chinchilla. Kuva mu 2000 kugera mu 2017 abagore bose babarijwe mu myanya yo kuyobora ibihugu cyangwa kuba ba minisitiri b'intebe bayobora za guverinoma z'ibihugu hose mu isi, nibo ubwabo bari bageze mu ntera ndende y'ubutegetsi ku nshuro ya mbere mu miryango bavukamo. Ibyo ubushakashatsi nk'ubu bukagaragaza ko igice kinini muri iyo nzira y'ubuhangange babikesheje uko byamera kose abo bafitanye amasano b'abagabo, ubwo uhereye ku bagabo babo, imiryango yo kwa sebukwe cyangwa base. Ariko muri rusange aho ngaho nababarizwa muri ba 29% kuko abandi bagore bose basigaye 71% by'abanyapolitiki n'abayobozi bakuru mu nzego bwite za leta z'ibihugu n'ababiyoboye, ahubwo abo babigezeho ubwabo ntaho bihurijwe no kuba hari abandi bo mu miryango yabo bigeze babarizwa muri izo nzego. Abo bakabamo nka Madame Kolinda Grabar-Kitarović wa Croatia n'abandi. Gusa ubwo nanone bakaba kwijanisha n'ubundi riri hejuru cyane kurusha abagenzi babo b'abagabo. Dusoreje aha muri iki kiganiro umuryango buri wese akomokamo nk'imwe mu maturufa akomeye atarabuze kugeza benshi mu buhangange n'ubushorishori muri politiki n'ubutegetsi mu bihugu byose mwese, no mu buryo byagaragajwe kenshi na henshi ko nta kintu na kimwe byigeze bitwara cyangwa ngo bigire ingaruka zihariye ku buyobozi n'imitegekere y'ababigezeho muri ubwo buryo. Nubwo iyo ngiyo ari ishusho rusange, ingero nazo zitabura z'uburyo ikinyuranyo cyabyo nabwo bitabuze gushyika. Twagarutse no ku buryo byagiye bikorwa hose mwese. Iki kiganiro ni inzira y'ibihe. Naho ubutaha.